Noneho Mutambuka Derek, umwe wamenyekanye nka DJ Dizzo, yitabye Imana. Kubera ko ni wowe nsigaranye, abaganga urabona ko bihebye, bankarabye. Mutambuka Derek cyangwa DJ Dizzo yitabye Imana. Uyu Mutambuka Derek, nk'uko byakomeje gucicikana ku mugoroba w'ijoro ryakeye, nibwo abantu benshi twahise twisanga turi kumva inkuru z'akababaro ziteye ubwoba n'amafoto y'agahinda yanditseho ngo RIP. Ntitwamenye ibyo ari byo, ariko twaje gusanga ari wa musore wabitswe igihe kinini yuko agomba kwitaba Imana mu mezi 3, none iminsi ikaba yari yigiyeyo. Uyu musore akaba yarabaye mu cyo bita uburibwe bukakaye, bubabaye cyane, na ndetse wavuga yuko yababaye igihe kinini cyane, dore yuko umubiri wose yari afite wari warashize. Uyu musore ni wa musore umwe wahangayitse bikomeye, umwe wavuye i Buraya akaza mu Rwanda kubera ko yari amaze gutangazwa yuko afite kanseri ikomeye cyane. Uyu DJ Dizzo, tubibutse ko yari ari mu Bwongereza, Washington. Uyu muhungu wagiye uhura n'uruva gusenya hariya mu Bwongereza muri Washington, dore ko bagiye bamurega ibirego byinshi muri Washington mu Bwongereza. Uyu musore ngo ni DJ Dizzo, wari ubayeho nabi cyane mu buribwe bukakaye. Ubwo yazaga kumenyekana yuko yitabye Imana, nibwo inkuru zagiye zicicikana nyinshi zivuga yuko hari n'umugore wagize gutya akamwomeka umwana mu bitugu, ariko ngo bakoresha DNA bagasanga si uwe. Agahinda kongera gushengura Abanyarwanda, ati: "Uyu musore upfuye nta mwana, ibi ni iki Banyarwanda?" Uyu musore DJ Dizzo ari hariya mu gihugu cy'Ubwongereza, bakimuhamya yuko bamukatiye igifungo. Icyo gifungo hari harimo no guhita bamugarura mu Rwanda, dore yuko kuva icyo gihe yahise agaruka mu Rwanda agakora ibiganiro bigiye bitandukanye, ari nabwo baterateranyije amafaranga, bagaterateranya miliyoni zigera ku 9 ngo zimuvuze, ariko nanone bikanga, bikaba y'ubusa, bikarangira atavuwe ngo akire. Uyu musore DJ Dizzo bamubwiye kwa muganga yuko rwose ngo ari kugendana n'urupfu, dore ko atazamara amezi agera muri 3 agihumeka. Nyuma y'ayo mezi 3 hari hashize igihe kinini mu by'ukuri, ariko hakaza kumenyekana yuko yasenze agasaba Imana, akagira n'ibyo abwira Imana, dore yuko ngo yavuze isengesho rikomeye cyane, akavuga uburyo abaganga bamukarabye, ibintu bigakomeza kugorana ubwo yiyambazaga Umuremyi. Uyu musore, nubwo yabaye mu murwa wa Kigali acakaza, atambuka, agenda yifotoranya n'abasitari bagiye batandukanye, Shaddyboo, Kinyusi Melody n'abandi, yari arimo asezera ku munyenga w'isi cyangwa uburyohe bw'isi, arimo ngo yerekeza mu isi nshya, dore yuko yari yarategujwe yuko urugendo rwe ari rugufi. DJ Dizzo bakimubwira yuko urugendo rwari rugufi, mu bamwe mu nshuti ze, mu miryango ya hafi, baramwegereye, barangira baramubwira ngo: "Dukeneye yuko usiga akana." Ibi bintu bitaje kumuhira habe na gato rwose, byaje kuba agatereranzamba ka nyina wa nzamba, bikarangira uruhinja koko cyangwa uwo mwana ntawabonye, n'ubundi yigendeye mu mahoro, ruhuko ridashira. Umusore wacu DJ Dizzo, nubwo yari yarashizemo, ni ukuri byari biteye agahinda ubuzima yari abayemo. Nari maze igihe kinini namuca iryera, ariko aho namuciriye iryera nabonye koko mu by'ukuri yari arimo umugenzi. Ariko amakuru mpabwa n'ikinyamakuru cyacu kuri paji ya 17 kiratubwira yuko DJ Dizzo ngo yaba yarahuye n'umugore bagakorana imibonano mpuzabitsina, uwo mugore akaza kumubwira yuko umwana yabyaye ari uwe, ariko DJ Dizzo abonye igihe umugore atwitiye n'igihe abyariye, abigiraho amakenga, aravuga ngo: "Tugomba kujya gupimisha DNA." Ibintu bigakomeza kuba agatereranzamba, ari nako byanga uyu mugabo ngo DJ Dizzo tumusezera mu mahoro, tumubwira ngo iruhuko ridashira, ari nako twese tugomba kwiyeza, kuko inzira agiyemo niyo nzira natwe turi kuganamo. Twakishima, twaseka ari uko natwe tutazayijyamo, ariko ni ukuvuga ngo aheza ni mu ijuru, kuko natwe turaje turi bugufi. Ariko biteye agahinda, ni ukuri. Kuba uno DJ Dizzo wamenyekanye, icyamamare mu Rwanda, icyamamare hanze yarwo, gipfuye rwose n'akana gisize, dore ko uwo nguwo ngo baje gupima DNA bagasanga uwo mwana atari uwe.